Raho abanyarwanda nizere ko mumeze neza nkuko mumaze kubimenyera hano ni muri house in Rwanda. House in Rwanda twebwe n'ubundi nta kujya twirirwa tuvuga byinshi. Nase ko ari imari tugira, ni imari tuba twazanye, imari zisobanutse. Iyi nzu rero muri kureba aya mafoto. Iyi nzu muri kureba mureba hano iteretse. Umuntu urangara rwose mbabarire. Rangari inzu bakayimo wa muntu niba ushaka gutura ahantu wagezweho iyi nzu ikagucika ubuze ko kurumva bimeze bite reba inzira hano nka reba pariseri ifite wakubakamo n'indi nzu harebe neza ahantu inzu ikora ku mihanda ibiri inzu iryoshye banyarwanda banyarwanda kazi mwebwe muri mu bihugu bitandukanye ku isi hose nkuko mumenyereye house in Rwanda ikaba ari channel y'abanyarwanda twiyemeje ko tuzakomeza kubagezaho ibintu byinshi byiza kandi bitandukanye ubu rero iyi nzu muri kubona ifite ibyumba bine tuwarete enye ifite ikibanza ifite jaride ariko nkuko muri kubona haraburamo amarangi y'amakara arimo reba haranano wo kwicara unywa ka kofi nawe ukumva uko ubuzima bumeze neza Erega twebwe twarabwiye ko duhari kandi turahari kugira ngo tubagezeho business kandi business zo ku rwego rwo hejuru. Nshuti zacu rero mwebwe niba mushaka iyi nzu muyirebe kuri no video hanyuma muhamagare kuri telefoni 0788 6963 01 hanyuma ibintu bibe sure deal. Nyamara narababwiye ngo wowe niba ufite icyifuzo cyo gutunga inzu ahantu heza nta handi ahangaha mwarahageze rwose ni muri gira inzu umunyarwanda gira inzu umunyarwanda gira inzu umunyamahanga gira inzu umugabo gira inzu umugore gira inzu umukobwa gira inzu umusore basore rero basore badafite amazu haha ubwo ni umwanya wabo nyine mba ngira mbabwira niba uri umusore ukaba uteganya rwose gutura ahantu heza ukaba wumva uteganya kurushinga iyi nzu ntigucike inshuti zacu rero za house in Rwanda ngaho nimukomeze murebe iyi videwo iyi nzu rero rwose iri muri karitsiye isobanutse ngenda abwira ngo ibindi mukenera mujye mumpamagara agemba mpari mujye mumpamagara munyandikire imeri mwandikaho murayizi ni francois@gmail.com hanyuma ibintu bikomeze kurushaho kugenda neza murakoze cyane rero turabashimiye kandi turabakunda ariko inshuti zacu ndashaka ko mwibuka kujya mukora subscribe rwose muzikore kugira ngo igihe nshyizeho ibintu mujye mubibona hari igihe nshobora gushyiraho imari ikagucika kubera ko utakanze kuri subscribe ugasanga ba bantu bakora ntibakure barayikujyanaga ngaho rero mukomeze kugira ibihe byiza mwari kuri televiziyo House in Rwanda bye.